uyu mupira tubamo tukabona abakinnyi 22 biruka inyuma y'akazeru kitwa baro buryo ucanze nk'ikarita seti cyangwa bwana isoko ry'igura n'igurisha transfer window tugeze mu mezi buri mukunzi wese w'ikipe runaka yifuza kumenya umukinnyi mushya ikipe yasinyishije ese ibyo bikorwa nabandi umwuga wo kugura no kugurisha abakinnyi hari abagabo bakomeye baba wishye inyuma bitwa ba agent aba bagabo niwe bafite uburenganzira bwo guha no kwambura umukinnyi inzozi zo gukinira ikipe runaka iyo umukinnyi amufite uyu munsi mu kigano de profero in BTN na B plus twahisemo gufata urugendo maze twerekeza I Kanombe gushaka umwe mu basportif bazwi n'abanyarwanda benshi muri uyu mwuga yitwa Gakumba Patrick abenshi mumenye ku izina rya super manager usibye kuba tumuzi mu bya ruhago burya n'umuziki arebaho ngo baba dahula you are hula you pafu reka twiganye ku cyatuzinduye tugiye kurebera hamwe ubuzima bwite bwa super manager hanze y'akazi ke ese ni muntu ki ikiganiro de profile in BTN na B plus twahuje imirongo ngo tubahuze nge ni twa Jonathan Hazati mbahaye ikaze super manager mu buryo burambuye bwira abadukurikiye uriwe nge ni twa Gakumba Patrick ndi umwana wavutse ku mudamu wa kabiri wa papa mama akaba yaritwaga Mukamanzi ariko mama akaba atakiriho mama yitabye imana afite imyaka 7 gende umwana wa mbere ndi mfura mama akaba yaradusize turabana batandatu ubu kuna abantu bakera babyaraga urumva abana batandatu wa mbere akaba afite imyaka 7 urumva ko ni chapu chapu ya abahungu bane n'abakobwa babiri tukadusigaye rero turi batanu umwe muri twe yaje kwita imana nawe hanyuma ikindi wenda navuga utaragenda wavutse ryari navutse muri 84 navuke ahantu bita Tanzania nyine urabizi by'amateka y'igihugu cyacu abamwe bari baragiye bahungira hirya no hino nyine kubera ngire ngo mateka y'igihugu rayaze hanyuma rero giye navuke ahantu bita Tanzania naje twaje gutaha muri 94 mu kwezi kwa 10 cyo giye tumaze guhunguka twaje guturana bita ikibungo niho nigiye primaire cyo giye mba no wa mbere muri primaire nabaye wa mbere muri primaire cyo giye ndibuka sizema ne nyine sizema ne primaire ntsindi ntara ariko cyo giye ntago byitwaga intwara ntago byari byakiswe intwara ntara byitwaga prefecture Je ntsinda prefecture usembo wa mbere primaire amanota 95 nge kwiga secondaire ngeze muri secondaire nabwo turonkome nabaye wa mbere ariko se nabaye wa mbere mu gihugu ubwo nabaye wa mbere mu ntara ariko mbo wa gatatu mu gihugu mbo wa gatatu hanyuma umwaka wa 4 n'uwa 5 n'uwa 6 naje kujya kubyigira ubwo ni secondaire naje kujya kubyigira hanze nasubiye muri Tanzania kuko hari mushiki wanje mukuru kuko papa yarafite papa ntago yarafite umudamu umwe undi mudamu rero nyine abana be hari harimo umukuru w'umukobwa ari wararongoye mu mahanga arongorwa mu mahanga rero nagiye kwigiriwe Dar es Salaam ariho nigiye wa 4 wa 5 wa 6 ariho naje gukomereza n'amasomo ya kaminuza muri iyo gihe cyose niga nakundaga umuziki cyane nakundaga umuziki cyane cyane nakundaga cyane umuziki ku buryo ndi mu mwaka wa 6 natangiye kujya njya mu bitaramo n'abahanzi bari bakomakomeye muri Tanzania nkagenda nyine nkaririmbira ubusa ariko nanjye nkaba nagaragaye nyine kuri podium cyo gihe rero byaje gukomeza ngeze muri kaminuza naje gushinga igurupe y'abaririmbyi yitwaga Flash Makers hari he I Dar es Salaam aho ngaho iyo gurupe yari irimo bitwa Badarasa bitwa ba Joe Makini ngire ngo nabahanzi uzi bakomeye cyane Darasa uramunzi yaririmbye too much ni umuhanzi ukomeye ubu kuko indirimbo yigeze kuba ni ya mbere muri Afrika nka rapuye kunzwe mu byukuri rero icyo gihe maze kurangiza ariko hagataho nakundaga no gukina umupira ariko umupira mu byukuri ntabwo wampiriye kuko nakinaga byo kwinezeza ariko ntabwo wampiriye nk'uko uko hari abandi bari bafite tarayo hejuru
ariko nkabikora byombi nkakunda umupira nkakunda n'umupira n'umuziki umuziki rero naje kukomeza ndangije kaminuza nza kumenya neza ko umuziki utawukora kugira ngo uzamuke babigoye njya kwikora kandi gakose ko kwiga iby'umupira amaguru nagiye kwiga ibya futu mu Budage nzana certificat ibintu byerekeranye n'iby'umupira umupira amaguru narawize ndawunonosora ngarutse nibwo natangiye ibintu byo kujya nshakira abakinnyi b'umupira amaguru amakipe nashakiye rero abakinnyi b'umupira amaguru abakinnyi amakipe benshi benshi harimo nk'uwitwa Twizerimana Onesime harimo nk'uwitwa Medi Kagere ukina muri Simba harimo nk'uwitwa Bashunga Buba harimo nk'uwitwa Mujyakera harimo nk'uwitwa mu byukuri ni benshi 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 umuziki rero naje guhindukira kuwukora nyuma maze kubona agafaranga mvuye mu mupira ntangira kwifinansa ntangira kwishyira muri studio niyo mpamvu abantu benshi bashobora kumbona ko namenyekanye nk'uza ariko nari naratangiye kera kuko natangiye kuririmba no mu Rwanda najyaga njya muri studio ndi kumwe na ba KGB Kigali Boys muri za 2002 tujya muri Cadillac kubyina ariko nk'uko nabikubwiye usanga kenshi ushobora kufita impano ariko amafaranga ntayo ugasanga ya mpano iradindiye kubera yuko impano buriya nayishaka ikibisunika no kuvuga igiceri cyangwa se agaceri cyangwa se amafaranga mu buryo bw'ikinyarwanda kiza rero niyo mpamvu nabanje kujya mu mupira nyuma nza kugaruka kugira ngo nifinanse ari nabyo ndashimira Uwiteka byampiriye nkaba mbona birimo kugenda bigira icyo bitanga ese ubundi super usanzwe ukora iki uhugiye mu biki bitandukanye n'ibyo tukuziho yendo umucuruzi yendo umucuruzi ariko ubucuruzi bwanjye sinyashaka kubugaragaza kubera ko genemera ko umuntu wese agomba kugira icyo bita ngo ni vie privée simba nshaka ko niba ngiye kugura inzu nere ku muntu ngo nguze inzu simba nshaka ko niba ncuruza uruganda rw'amatafite uruganda wenda rukora amatafari nerekana ngo mfite uruganda nagira ngo mbwire abantu ko icyo kibazo mbajije ni cyiza ariko nagira ngo abantu bajye bafata ka amafaranga nyakura mu mupira muziki wo nta amafaranga urampa ari kugiye kuyampa kubera yuko atangiye kunyishyura kuri YouTube channel bitangiye kuza niba nshyiraho nkabona mbonye amadolari 500 mbonye amadolari 400 kandi narashyizeho indirimbo zanjye n'ibiganiro ari kuri YouTube channel yanjye ndetse ntajya nkunda no gukoreraho cyane kuko akenshi nkorera kuri channel z'abandi ariko nabwo ukabona channel yanjye ayitangiye kunyishyura ndashimira Imana n'ibya binini nakubwiraga gukora resilience cyangwa se kunamba ku kintu gukora endurance ukandi yorenga ku kintu ibyo byose rero ni bimwe mu bintunze ariko wenda mubivuze ngo super manager ukora iki cyo nkora n'umupira amafaranga y'umupira yaje wenda mfite nabandi mpa bagatangira capital bagakora tukumvikana bakajya banyishyura kuko urumva umuntu utekereza ufite n'ubwenge ntago akwita udakora n'utundi tuntu twakwinjiriza ariko numvaga icyo abantu nifuza abafana banjye kumenyaho bamenye ko ncuruza umupira nkaba umuhanzi umuntu wakurikiye inkuru ya super yumvise ko yatembereye cyane mu bihugu byinshi bintaye amatsiko yo kwibaza nti ubundi uvuga indimi zingahe mu by'ukuri urakoze mvuga indimi nyinshi zishobora kuba zigera ku 10 mvuga igifaransa je prepare le français bien en tant que j'ai étudié à cette langue au niveau primaire je peux aussi parler l'anglais plutôt et le swahili et je parle couramment le français plutôt le swahili et l'anglais à partir de ça je peux parler aussi les autres langues locales ou bien les autres langues hari n'izindi ndimi navuga ziri loko ibigande binyambo n'ibihaya amaringara ibyo byose ndabivuga kuko bitewe n'agace mperereyemo kuko nakagenze cyane ka East Africa kandi Great Lakes Countries ni ukuvuga ibiyaga bigari aho hose narahagiye kandi nyine n'amaca gushakisha ubuzima ese super ubuzima bushaririye wanyuzemo utazibagirwa ni ubuhe ese nyuma yabwo ni icyo bivugaho buriya nakoze buriya nigeze guca mu buzima bushaririyeho cyane nigeze kugurishaho ni kujya no mfata inyama nkotsa nkashyira imbabura ku muhanda nkotsa ariko ubu nundi umustari ndabishimira Imana Uwiteka Nyagasani nayo nagira ngo mbire n'urubyiruko ko nka inspiration of the youth cyangwa se motivation y'urubyiruko nta hantu umuntu kwisa adashobora kuva
kure ngo agere kure igihe gihumeka kandi ntaha umuntu adashobora kuva kumanuka ngave kure agaruke hasi kure igihe gihumeka rero ntukira tugihumeka kandi ntukanihe bugihumeka igihe cyose buriya icyambere gusugomba gukorera mu nzira nziza itarimo amanyanga ikindi urubyiruko rukirinda ibintu birigwicira ubuzima buriya wakora byose ari kukirinda ibyo byabwenge ni bimwe mu bintu bisenya umuntu bisenya umubiri bikavunagura amagufwa bikangiza ubwonko umuntu nuwo yaba nubwo waba uri umushomeri ari kuriho neza ubwonko bukora neza niyo umuntu wabona akazi wakiyondora ukongera ukagaruka mu buzima ukabaho neza ariko igihe wamaze kunywa ibiyobyabwenge niyo baguha akazi ntiwo babasha kugakora kuko umutwe ntukora byanga bikunda rero ubu uri umupfu ariko uri umupfu ugenda n'igihe cyo gupfa upfu n'ubundi upfa abantu bavuga bati yego arapfuye ariko n'ubundi yari yarapfuye hari hasigaye gushyiramo umwuka gusa rero urubyiruko rwirinda ibiyobyabwenge kuba barasiko gupfa ubushomeri buriho yego wihangane ushakashakishe kandi ikindi twige umuco wo kuzigama wo kwizigamira hanyuma umuco wo kwizigamira nyakubaha munyamakuru impamvu mbivuze ntukabona ibihumbi bitanu ngo uvuge ngo aha bya bindi bavuga ngo ntaheza hisi cyangwa ngo nta myaka ijana byose akaba arakubise ararangije sigaho na kandi ejo ugende wungikanya imana ishobora kuguha ubuzima kuko imana niyo itanga ubuzima nayo isenga uyishyira imbere kore ntawe uri bukubaze ngo kuki ukora kereka icyo ukora kereka ukora ibyangiza cyangwa se ibisenya cyangwa ibitera guhungabanya umutekano w'abantu cyangwa igihugu icyo gihe nibwo wabizira ariko ukora ibyiza wishakira ubuzima ntawe uri buze kukurenganya ibi ndabivuga kuko ndagira ngo nigishe urubyiruko kwibabaza ariko biteganyiriza ejo hazaza heza twige kuzigama gato tubonye tunazigame korona yigishije abantu ko umubiri cyangwa se igihe kiguhinduka nk'umubiri reka twinjire muri twa tubazo tw'amatsiko super tubwire weekend ya ubundi ibiteye ite icya mbere giye bereka nkubwire giye ntabwo njye ngira weekend giye ndaruhuka igihe cyose umunsi bitewe n'uburyo akazi kanjye gapanze ariko icyo navuga ni uko ikintu nkunda mu buzima bwanjye njyewe nkunda gutuza njyenyine nkitekerezo nkanatekereza ubuzima nkareba iyo navuye nkareba nawe njyenyine ncecetse nda ahantu ikindi nkumva n'ijambo ry'imana buriya nkunda gusenga nkunda imana cyane ngire ngo nawe urabireba mba ngendana na bibiliya dore ngiyi urumva teka buriya ngendana na bibiliya kugira ngo aho nice njyenyine ntuze nsenge niyumvira imana kuko urabona iyi si tuyiriho ariko tuzayivaho tujye kubazwa ko twubashye uwiteka twubashye n'amabwiriza ye yatubwiye tugomba gukora ku isi nta mpamvu yo kwiremereza kuri iyi si kuko icyubahiro ni icy'imana yewe ntabwo nyuzwe pe basinyibwirira umunsi wawe ubupanze uti umunsi wanjye ngiye mbyuka mu gitondo asenga nabikubwiye nakora ibindi nyine nka burashinga nka njya muri dushe cyangwa se ibindi nkanywa icyayi ariko ahanini nkunda kubyuka mu gitondo nkajya kuri interineti nkareba ibitrendinga nkasoma amakuru ya siporo nkasoma amakuru ya politiki nkasoma amakuru y'ubukungu nkasoma amakuru y'ubuzima rusange nkacishamo nkamenya ibirimo kuba nyine narangiza nkatangira kujya mu madiri rero yo gukurikirana abakinnyi bahitinga personaruma noneho buri munsi rero nta munsi ushobora gucaho ntakurikiranye umukinnyi ukora neza muri afurika ikipe irimo gukora neza muri afurika nkunda umupira cyane ariko si nkukunda binasanzwe nkukundira yuko ari n'ubucuruzi nkora si ukuvuga wenda ngo nkunda abakinnyi cyangwa se nkunda umupira ku buryo ikipe yatsindwa ubungubu ubaho ngeze ntabwo navuga ngo ikipe wenda nitsindwa ndababara cyane oya nshobora cyane kubabara ari uko umukinnyi wanjye narebaga natagetingaga atitwaye neza cyane ubu nabaye umucuruzi iyo umaze kuba umucuruzi uba ukorera mu nyungu gusa cyane ariko umupira ndawukunda cyane kuko ari wo watumye nubahwa mvugwa muri iki gihugu ngira izina umuziki uje ushimangira ariko habanjije umupira super uvanga umuziki n'ubuhanzi ubundi umupira ufana iyo kipe hanyuma mu muziki ugakunda abahe bahanzi urakoze cyane ngiye nkurikirana umuhanzi wa turendinze
muri showbiz nkurikirana umuhanzi wa trendings nako umuntu ukora showbiz wa trending je nta muntu numwe nyangira nita ngo mvuge ngo nda supporting uyu no je umuntu wa trendings ndamukurikirana nkashaka kumureba ndaguru rugero nko mu Rwanda hano hari umukobwa witwa ngo ni ukunda gukora ama TikTok cyane witwa ngo ni Promise Commander naka nakagakobwa nfa no kuvuga abinshi nibakamenye ariko nakamenye kubera kubera iki gukurikirana utuntu twako du trending rwa TikTok twa TikTok twa TikTok twa TikTok komeza nda ubu rero umbajije ikibazo ngo ukunda gukurikirana ndi ubu niwe nkurikirana uwo ngo gukora u trending hanyuma ibyishipa warumbajije giye buri ndakubwiza kuri pe giye buna maze ku mucuruzi giye ikipe nzireba ndebe ikipe kina neza ndi amu mukinyi naroba nkatwara ku isoko naye ibyo gufana ikipe nafanaga nkiri umwana yari ikipe yo kucyari wacu ubu ntikinabaho wabyumvishije ariko ubu umupira ndawukunda kuko iyo ngiye kureba ikipe zikina ndebikina neza nkareba umukinnyi mwiza nkahita muroba nkamutwara ku isoko nkajya gushaka amafaranga ariko sopa bivuga ko ufana Rayon Sport Rayon Sport ndayikunda kuko yigeze gukora amateka yagiye muri kimwe cya kane yageze muri kimwe cya kane bitumana nayishakira urabyibuka nyishakira amacumbi aho ikipe izagicumbi kigiye gukina bira ntago nabikoze kubera urundi rukundo nuko yari yabaye ikipe nzi sinakubwiza ati nkunda ibintu byiza nyine ikipe yakoze neza ubwo nyine turajyana kuko reyo icyo gihe urabizi yarashwanyaguzaga wa mugani wa zamvugo z'iki gihe ngo irashwanyaguza eh rero yari rifite kandi icyo gihe uribuka ko promotion ya Rayon Sport yari irimo bakamara ba Diara eh urabyibuka bakamara ba Diara bacabarara bari abakinnyi bose bahise bajya ku isoko ubwo rero nakubwiye ati giye nubundi nkora n'abakinnyi bagira gutse basatire nyine babandi bakora ibintu bisobanutse reka dushimire super manager watugira ikizere akatuganiriza twizeye neza ko ikizere yaduhaye namwe mu kitubonamo ikigano kitwa The Profile In gitambuka buri wa gatandatu mu kigano Sports Center kiba kuva saa tatu kugera saa tanu ndabashimiye.